Ibihe byiza nshuti bakunzi b'Impanuro TV tugeze mu mwanya tubagezaho amakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Reka turaza kuyahera muri aka karere ka Muhanga tubabwire ko umumotari yishwe anizwe, ndetse bityo rero abantu bakaba bataramenya iby'uru rupfu. Turaza kwerekeza muri aka karere ka Muhanga kandi tugihari tubabwire ko ibirombe by'amabuye y'agaciro byagwiriye abantu ndetse babiri bahasiga ubuzima. Tumaze kuganira na meya w'akarere ka Muhanga atubwira byinshi kuri iyi mpanuka n'ikigiye gukurikiraho. Perezida Paul Kagame yihanganishije Tanzania nyuma y'urupfu rwa Benjamin Mkapa, ndetse anategeka ko ibendera ry'u Rwanda ryururutswa kugeza hagati mu kunamira Benjamin Mkapa. Turaza kubabwira ko u Rwanda rwakiriye umuntu udafite ubwenegihugu warufungiwe muri Amerika. Ese ibye biteye bite? Ni muri aya makuru. Ku rundi ruhande, abahanzi bashyiriweho ikigega cya miliyoni 300 kizabafasha kwigobotora ingaruka za COVID-19. Mu yandi makuru ndaza kubabwira ko Paris Saint-Germain yegukanye igikombe cy'Ubufaransa, abafana basubira ku kibuga nyuma y'igihe kinini. Muri aya makuru kandi turaza kubabwira ko muri Ethiopia bamaze kugira gutya bafata inka bayikuramo amashashi ya plastike apima ibiro 50, ibintu byatunguye abantu benshi bibaza icyateye iyo nka kumira amashashi angana gutyo. Izi ni ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho muri aya masaha. Ndaje mu kanya tuyarambure, ari nako nkomeza kubasaba gukanda ahanditse subscribe kugira ngo mujye mubasha kubona ibyo dushyira kuri uru rubuga. Nkuko nari maze kubibabwira, reka dutangire n'amakuru mu buryo burambuye. Tuyahere mu karere ka Muhanga tubabwire ko umumotari yishwe anizwe ndetse bibera amayobera abantu benshi. Umumotari witwa Ndirabika Samuso yiciwe mu ishyamba riri hafi y'umurenge wa Shyogwe mu karere ka Muhanga anizwe, ndetse moto ye itwarwa n'abo bagizi ba nabi bataramenyekana magingo aya. Umurambo we wabonywe muri iryo shyamba riri mu mudugudu wa Gakombe mu kagari ka Ruri, bityo rero abaturage bikaba byabayobeye. Ubusanzwe rero Ndirabika w'imyaka 44 y'amavuko yaratuye mu mudugudu wa Rwigerero mu kagari ka Gitare mu murenge wa Nyarubaka ni mu karere ka Kamonyi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shyogwe yitwa Umumotari Valeri yabwitangazamakuru ko amakuru yibanze bayamenye, ariko bityo rero uwo mugabo ngo akaba yavuyiwe yerekeza mu mujyi wa Muhanga na moto asanzwe akoresha akazi ko gutwara abagenzi. Nyuma yaho ngo rero mu rugo iwe barategereje ko ataha baramuheba, bityo rero mu gitondo bajya kubimenyesha urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Uyu muyobozi rero yavuze ko ngo ahagana saa 6 z'amanywa aribwo batangiye ibikorwa byo kumushakisha, baza gusanga kasike cyangwa se ingofero y'abamotari iri hafi y'inzira. Abageze hepfo gato mu ishyamba riri munsi y'umuhanda bahasanga umurambo we ubohesheje umwenda yari yambaye. Mukamutari uyu ni executive w'umurenge yavuze ko rero iryo shyamba riri munsi y'umuhanda ku buryo bigaragara ko ari abagizi ba nabi bamuteze atashye bakamukurura bamujyana munsi y'umuhanda bakamunigirayo, bityo bakanamutwara moto ye. Iyo kasike rero ngo basanze hafi aho ishobora kuba yaratakaye bari kumukururira munsi y'umuhanda. Kugeza ubu magingo ya rero tubagezaho iyi nkuru, inzego zishinzwe ubugenzacyaha n'iperereza zagezaho basanze umurambo wa nyakwigendera ndetse zitangira gukusanya amakuru n'ibimenyetso kugira ngo iperereza ritangire gukorwa hagamijwe kureba icyamwishe bya nyabyo. Kugeza ubu rero inzego zishinzwe ubugenzacyaha ziri mu iperereza nkuko narimaze kubivuga hejuru, bityo rero biteganijwe ko umurambo we ukurwa ku bitaro bya Kabgayi aho wagiye gukorerwa isuzuma ukajyanwa gushyingurwa. Ndirabika Samuso asize umugore n'abana 4 nicyo twababwira.
Tukiri muri aka karere ka Muhanga, reka tubabwire ko muri aka karere ka Muhanga habereye impanuka y'ibirombe by'abantu bari bari gucukura amabuye y'agaciro, babiri bahasiga ubuzima. Ese byagenze bite? Ku murongo wa telefone twavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Muhanga ni mu ntara y'Amajyepfo, yitwa Kayitare Jacqueline, atubwira byinshi kuri uru rupfu rw'aba bantu babiri ndetse n'icyaba kigiye gukurikiraho n'inama ku baturage muri rusange. Reka tumwumve Kayitare Jacqueline. Nibyo koko ni abantu babiri baga muri kampani yitwa Siyavenosi mu murenge wa Kiyumba. Bigaragara ntabwo ibirombe byabagwiriye, ahubwo bagize ikibazo baburiyemo umwuka. Uburyo bakoresha muri tekinike zabo baha umwuka, ngira ngo hari ikibazo bwagize, hanyuma tugira ingorane nyine bitaba Imana. Ubusanzwe mu karere ka Muhanga imicungire y'ibijyanye no gucukura amabuye y'agaciro bihagaze bite, mu bigenzura mute? Ni ku bufatanye dukorana na Rwanda Mining Board, ikigo nyine gishinzwe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse na gaze na peteroli. Hanyuma twebwe icyo dukora ni ugukurikirana imikorere yabo ahangaha aho baba bageze mu turere, ariko ibijyanye n'ibyangombwa, ibijyanye n'amasezerano ni Rwanda Mining Board babigirana. Hanyuma mu karere naho haba hari abakozi bahagarariye Rwanda Mining Board bakurikirana umunsi ku wundi uko abo bantu bakora, hubahirijwe amategeko ndetse n'ibijyanye n'amabwiriza agenga umurimo bakora. Abantu babuze ubuzima, ubu hakurikiyeho iki? Icyakurikiyeho ni uko iriya kampani n'ubundi mu mabwiriza bagenderaho ni uko haba harimo n'ubwishingizi ku bakozi. Ubwo ibyo nibyo biri bukurikiranwe, ariko nanone icyo dusaba kampani zibakoresha ni uko zikora ku buryo zigira ibikoresho bihagije kugira ngo ubuzima bw'abakozi babo budakomeza kuhatakarira kubera ibijyanye yenda n'ibyo bikoresho baba badafite bihagije cyangwa n'ubumenyi buke bw'abakozi. Rero nicyo turi bukurikirane, tukareba mu by'ukuri uruhare rwa kampani kuri uru rupfu ruhe, ese abakozi bari bari mu kazi bafite ubumenyi buhagije, ese bari bafite ibikoresho bishobora kubarengera no gukumira ko bahura n'ibibazo, hagaragare imvano y'icyo kibazo. Twakoranye n'inzego z'umutekano, umuntu bagezwa kwa muganga ndetse n'inzego nka RIB. Ubu noneho nibwo hagiye gukora isuzuma kugira ngo hakorwe iperereza, hamenyekane mu by'ukuri inkomoko y'urupfu rwabo ni iyihe, kuko kugwirwa n'ikirombe byo ntabwo aricyo cyabagwiriye. Hari ubutumwa mugenera abaturage b'akarere ka Muhanga? Yego, birumvikana. Bahera cya mbere kuri iyo sekita cyangwa se uwo murimo w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Turagisaba kampani zishobore gushyiraho uburyo bunoze bwubahirije amategeko kandi bukumira icyahungabanya ubuzima bw'abantu. Icya kabiri ni uko dusaba nyine n'ababikora nabo kugirana amasezerano n'abakampani, kugirana amasezerano na kampani, amasezerano abaha icyo nakwita nka garanti, ku buryo yinjira mu kazi mu by'ukuri nawe abona ko ubuzima bwe butari mu kaga. Ikindi ni ibisanzwe, ni ubuzima busanzwe burenze n'ibyo byo muri kampani. Abaturage b'akarere ka Muhanga ntabwo nagira uburyo bwo kuvugana n'itangazamakuru kugira ngo mbahe ubutumwa nibagirwe kubabwira ko tukiri muri gahunda yo kurwanya COVID. Ni ngombwa ko bagomba kwirinda. Inshuro nyinshi turabibabwira ko ubuzima bw'umuntu niko gaciro, niyo mpano ikomeye dufite, kandi umuntu iyo ari muzima ntacyo atageraho. Aho rero niyo mpamvu tugomba gufatana, tugahuza imbaraga, tugahuza imyumvire, tugashyira hamwe, tugakumira twese hamwe iki cyorezo kugira ngo kitazatwinjirana. Hanyuma nitumara kuba bazima tuzakora, tuzatera imbere kubera ko nyine ubuzima bwacu ari buzima. Murakoze cyane, turabashimiye Meya.
murakoze cyane namwe. Reka tumushimire cyane Meya Kayitare Jacqueline mu karere ka Muhanga, ndetse tunabonereho gukomeza kwihanganisha imiryango yabuze ababo. Dukomeje n'ayandi makuru, reka tubabwire ko Perezida Paul Kagame yihanganishije Tanzania nyuma y'urupfu rwa Benjamin Mkapa, ndetse anategeka ko ibendera ry'u Rwanda ryururutswa kugeza hagati mu rwego rwo kunamira Benjamin Mkapa. Perezida Paul Kagame rero yategetse ko ibendera ry'u Rwanda n'iry'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba EAC byururutswa kugeza hagati mu gihe cy'iminsi ndetse mu rwego rwo kunamira Benjamin William Mkapa wabaye perezida wa Tanzania witabye Imana. Twababwira ko rero kuri wa gatanu tariki 24 Nyakanga nibwo byatangajwe ko Benjamin Mkapa wabaye perezida wa gatatu wa Tanzania yitabye Imana aguye mu bitaro by'i Dar es Salaam aho yari amaze igihe arwariye. Itangazo rero ryashyizweho umukono na Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente rivuga ko icyemezo cyo kururutsa ibendera ry'u Rwanda n'irya EAC guhera kwa mbere tariki 27 Nyakanga 2020 kigomba kugeza kuwa gatatu tariki 29 Nyakanga 2020 kikaba cyafashwe mu rwego rwo kwifatanya n'igihugu cy'abavandimwe cya Tanzania mu bihe by'akababaro byo kubura wahoze ari umukuru w'igihugu. Rikomeza rero rigira riti dukomeje kwihanganisha abavandimwe, inshuti n'umuryango wa nyakwigendera ndetse n'igihugu cya Tanzania muri rusange muri ibi bihe by'akababaro. Mu butumwa rero yanyujije kuri Twitter kuri uyu wa gatanu, Perezida Paul Kagame yihanganishije Tanzania ndetse n'abaturage bayo ku byago bagize. Yagize ati tubabajwe n'urupfu rwa Mkapa wahoze ari perezida, ndetse nihanganishije cyane umuryango we, abaturage ba Tanzania n'inshuti yanjye Perezida Pombe Magufuli. Kubura rero umuvandimwe wacu Mkapa ni ibintu byababaje umugabane wose. Yari umuntu ukunda Afurika kandi umusanzu we warenze imbibi z'igihugu cye cya Tanzania. Mkapa wari ufite imyaka 81 yayoboye Tanzania kuva mu mwaka w'1995 kugera muri 2005 asimburwa na Jakaya Mrisho Kikwete. Mkapa rero yasimbuye Ali Hassan Mwinyi we wabanjirijwe na Julius Nyerere. Uyu mugabo rero akaba yarayoboye Tanzania mu gihe u Rwanda rwari rukigerageza kwivana mu mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi yarushegeshe mu rwego rukomeye, ariko amateka agaragaza ko yakoze uko ashoboye akarushyigikira mu nzira rwarimo. Twabibutsa ko Mkapa yaherukaga mu Rwanda muri 2018 ubwo yari yitabiriye inama ya minisitiri yahuje abahoze ari abakuru b'ibihugu muri Afurika yitwa African Leadership Forum, ndetse yari mu Rwanda kandi mu Kuboza 2017 mu nama mpuzamahanga ku kwibohora yateguwe na FPR Inkotanyi mu rwego rwo kwizihiza isabukuru y'imyaka 30. Icyo gihe rero yavuze ko FPR Inkotanyi yayobowe imyaka 10 neza cyane, ndetse akaba yarari perezida wa Tanzania ari imitwe ya politiki ifite aho ihuriye no kwibohora, kuko umwe wakuye igihugu ku ngoyi y'abakoloni b'Abongereza undi ukagikura ku ngoyi y'ubutegetsi bubi bw'ivangura, ubwicanyi n'ibindi bikorwa bidahemba kandi bidahesha agaciro umuntu. Umubano w'ibihugu byombi rero wanashimangiwe ubwo muri 2005 yari umwaka wa nyuma wa manda ye. Perezida Paul Kagame yagiriye uruzinduko rw'iminsi 3 muri Tanzania ku butumire bwa Perezida Benjamin Mkapa. Mu yandi makuru reka tubabwire ko u Rwanda rwamaze kwakira umuntu udafite ubwenegihugu warufungiye muri Amerika. Guverinoma y'u Rwanda yatangaje ko yakiriye umuntu udafite ubwenegihugu witwa Adam Amin Hassom waturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yo kurangiza igifungo yari yarahawe. Muri iki cyumweru nibwo Hassan rero yunguye yakiriwe hakurikijwe amategeko agenga uburyo abantu badafite ubwenegihugu bakirwa. Itangazo rero rya guverinoma y'u Rwanda rigira riti yemeye ko ku bushake
bwe yakwimurirwa ndetse akanatura mu Rwanda. Rivuga ko na mbere y'uyu wakiriwe u Rwanda rwakiriye abantu nk'aba baturutse mu bice bitandukanye by'isi ndetse ko ruzakomeza kubahiriza amategeko agendanye n'abantu batagira ubwenegihugu nk'uko rwashyizeho umukono mu mwaka w'1954 kuri aya masezerano. Uyu muntu rero wakwibaza ngo ni muntu ki uyu nguyu? Afite imyaka 58 ndetse akaba ari umunyapalestine wavukiye muri Libani, nyuma ajya kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 1989 aho yakoraga nk'inzobere muri mudasobwa mu gace ka Broward muri leta ya Florida. Nyuma y'igitero cya Al-Qaeda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku wa 11 Nzeri 2001 yahamijwe ibyaha bishingiye ku itegeko ryashyizweho mu kwakira 2001 ryo kurengera ubusugire bw'igihugu kubwo gutera inkunga umuryango ukora ibikorwa by'ubugiraneza w'abayisilamu witwa Benevolence International Foundation wagize uruhare mu bikorwa by'iterabwoba muri Chechnya, Kosovo ndetse na Bosnia. Ajya muri Amerika rero icyo gihe yari afite visa y'ishuri nk'umuntu ugiye kwiga, aza gutabwa muri yombi muri 2002. Muri 2007 uyu mugabo yaje guhamwa n'ibyaha byo gushyigikira ibikorwa by'iterabwoba nubwo atigeze ashinjwa ko we ku giti cye hari igikorwa na kimwe yaba yaragizemo uruhare, ndetse muri make usibye inkunga yatanze kuri uriya muryango mbere ya biriya bitero bya Al-Qaeda nta gikorwa na kimwe cy'iterabwoba yigeze agaragaramo. Muri 2017 nibwo yarangije igihano cye nyuma y'imyaka 15 muri gereza, ariko kuko nta bwenegihugu yari afite habuze igihugu asubizwamo akomeza gufungwa. Amategeko rero ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika agena ko yagombaga kuguma muri gereza kuko hari impungenge ko yaba ateye ikibazo ku mutekano w'igihugu. Gusa abacamanza bamaganye iyo ngingo ariko bahura n'imbogamizi yaho agomba kwerekeza mu gihe yaba arekuwe. Abanyamategeko be babiri basabye guverinoma ko igomba kuba yaramurekuye bitarenze ku itariki 2 Nyakanga akajya kubana na mushiki we muri leta ya Florida mu gihe cy'amezi 6 aho yagombaga kuba agenzurwa hifashishijwe umukufi wambikwa abakurikiranywe n'ubutabera. Aho kumurekura rero guverinoma ya Trump yari irimo ishaka igihugu gishobora kumwakira, maze ku wa 2 Amerika imwuriza indege imwerekeza mu Rwanda bigizwemo uruhare n'inzego zishinzwe abinjira n'abasohoka muri Amerika. Ni nazo zamenyesheje urukiko kuri uyu wa 3 ko uyu mugabo yabonye igihugu kimwakira aricyo u Rwanda. U Rwanda rero rwemeye kumwakira nk'igikorwa cy'ubutabazi mu bikorwa rero bishingiye ko nawe ubwe yari yemeye kuba yarujyamo, ndetse n'ibindi bihugu birebwa bimaze kubyemera ko ashobora koherezwa mu Rwanda akaba ariho atura. Ku itariki 22 Nyakanga 2020 nibwo yarekuwe ahita azanwa mu Rwanda. Umunyamategeko we Jonathan Fafet yabwiye The New York Times ko ari by'agaciro kuba umukiriya we agiye kwishyira kizana nyuma y'amezi 17 afunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Mbere yuko rero afungwa, Osman ntabwo yari yarigeze asaba ubwenegihugu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe yari yarayigereyemo, ari nayo mpamvu afatwa nk'udafite ubwenegihugu. Twerekeje mu yandi makuru, reka tunababwire ko abahanzi bamaze gushyirirwaho ikigega gisaga miliyoni 300 kizabafasha kwigobotora ingaruka za COVID-19. Abahanzi rero babarizwa mu byiciro bitandukanye bigize inganda ndangamuco bashyiriweho ikigega cya miliyoni 300 z'u Rwanda kizabafasha guhangana n'ingaruka COVID-19 yagize ku bikorwa byabo. Gahunda rero igamije kuzahura inganda ndangamuco zagizweho ingaruka n'icyorezo cya COVID-19 yatangijwe kuri uyu wa 5 tariki ya 24 Nyakanga 2020 kuri televiziyo y'u Rwanda mu kiganiro Velas gikorwa n'umunyamakuru Lakman Nzeyimana. Iyi gahunda yashowemo miliyoni 300 yateguwe na Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco, Inteko Nyarwanda y'Ururimi n'Umuco ku bufatanye na Imbuto Foundation binyujijwe mu irushanwa rya Arts Rwanda ubuhanzi. Intego yashyiriweho ni uguhangana ndetse n'uburyo buzafasha mu kongerera abahanzi ubumenyi ku bufasha kugeza
ku buryo bazagira ubufasha mu byo bakora bikagezwa ku isoko kandi bifite ireme. Icyiciro cy'abahanzi cyatekerejweho cyane kuko kiri mu byashyizwemo imbaraga kandi byagizweho ingaruka na COVID-19 kuko abenshi bakuraga ibibatunga mu bitaramo, amamurika atandukanye kandi byose byarahagaritswe. Umuyobozi w'urugaga rw'abahanzi mu Rwanda Munezero Ferdinand yagaragaje uburyo ibyiciro bitandukanye by'abahanzi nk'abanditsi, ababyinnyi ba gakondo n'abandi bagizweho ingaruka zo kubura amasoko. Avuga ko kubera ibi bihe bikomeye iki kiga kizaba igisubizo kuri benshi. Rwema Umutoni Lorraine uyobora Uzi Collection yatangaje ko muri ibi bihe ubucuruzi bwabo babwimuriye kuri internet. Imbogamizi rero ziri muri ubu buryo imirimo y'abahanzi yahungabanye nizo zatumye leta ishyiraho ikigega kigamije kubafasha. Minisitiri w'urubyiruko n'umuco Rosemary Mbabazi we yavuze ko mu bihe nk'ibi by'ibibazo aribwo abahanzi bakwiye gukorera hamwe mu nyungu rusange. Yavuze kandi ko ibikorwa by'abahanzi byahagaze ariko ko leta n'abafatanyabikorwa bayo barebye uko babafasha mu guhangana n'ingamba zabagezeho. Inkunga rero izahabwa abahanzi izatangwa binyuze mu kigo cy'ubucuruzi cya Business Professionals Network, ari nacyo kizahitamo kikanamurikira imishinga ba nyirayo izatoranywa mu gice cy'amezi 6. Umuyobozi wa BPN Nkurikiyimana Alice yavuze ko abahanzi bazahabwa inkunga ari abazagaragaza ibitekerezo bidasanzwe. Umuhanzi Mani Martin yashimye ko abahanzi bazirikanywe mu gihe barimo kitaboroheye. Abazitabira gahunda yo gutanga imishinga yamaze no gufungurwa bazashishikarizwa kwibanda kuba ifitiye abantu benshi akamaro nihuza abarenze umwe binyuze muri gahunda yo kuzamura inganda ndangamuco. Minisiteri y'urubyiruko rero n'umuco izahugura abahanzi 300 hagamijwe kubongerera ubushobozi bwo gukoresha ikoranabuhanga mu gucuruza ibyo bakora no guteza imbere ubucuruzi bukorerwa kuri internet mu Rwanda. Ati Rwanda ubuhanzi n'irushanwa ryatangijwe muri 2018 hagamijwe gushaka no gushyigikira impano z'urubyiruko muri buri cyiciro cyangwa se mu bugeni, indirimbo n'imbyino, imideri, ikinamico n'urwenya, filime no gufata amafoto, ubusizi n'ubuvanganzo. Iri rushanwa rero ryashyiriweho gutanga umusanzu mu kuzamura umubare w'imirimo mishya bijyanye n'intego y'u Rwanda yo guhanga imirimo 10,000 ishingiye ku buhanzi bushya buri mwaka. Reka twerekeze no makuru y'imikino, twerekeje hanze y'imbibi z'u Rwanda. Tubabwire ko ikipe ya Paris Saint-Germain yamaze kwegukana igikombe cy'Ubufaransa ndetse abafana basubira ku kibuga nyuma y'igihe kinini. Igitego rero kimwe cyatsinzwe na Neymar cyafashije Paris Saint-Germain gutsinda Saint-Etienne y'abakinnyi 10 yegukana igikombe cy'Ubufaransa mu mukino rutahizamu Kylian Mbappe yavunikiyemo. Uyu mukino rero wabereye kuri Stade de France yaririmo abafana barenze 5,000 bityo rero bafatanya n'ikipe ya Paris Saint-Germain kwishima. Uyu mukino rero wabaye mu gihe isi yose ihanganye n'icyorezo cya COVID-19. Saint-Etienne yari yatangiye neza umukino aho mu minota 20 ibanza yabonyemo uburyo butatu bwiza burimo n'umupira wagaruwe n'igiti kizamu ndetse Paris Saint-Germain yafunguye amazamu ku munota 15 ku guhererekanya neza kwabaye hagati ya Angel Di Maria ndetse na Kylian Mbappe. Uyu wa nyuma ari nawe wateye ishoti rikomeye mu izamu rikurwamo na Jesse Moran. Umupira usanga Neymar mu rubuga rw'amahina wohereza mu rushundura. Habura iminota 12 ngo igice cya mbere kirangire. Kylian Mbappe yakiniwe nabi na kapteni wa Saint-Etienne Loic Palin. Umusifuzi abanza kumuha ikarita y'umuhondo. Ikoranabuhanga ryifashishwa mu misifurire VAR rimaze gusuzuma ubukana bw'ikosa Mbappe yakorewe, hemezwa ko Loic Palin ahabwa ikarita itukura. Kylian Mbappe yahise asimburwa na Pablo Sarabia mu gihe ubwo uwo mukino warurangiye. Yagaragaye rero acumbagira afite imbago. Y'urutahizamu uri mu bakinnyi beza Paris Saint-Germain igenderaho ashobora kutazakina imikino ya UEFA Champions League
aho Paris Saint-Germain izahura na Atalanta mu ntangiriro z'ukwezi gutaha. Paris Saint-Germain yegukanye igikombe cy'igihugu ku nshuro ya 13. Reka aya makuru turi kubagezaho tuyasoreze mu gihugu cya Ethiopia, aho mu nda y'inka hakuwemo amashashi ya plastike apima ibiro 50. Itsinda ry'abavuzi rero b'amatungo bo mu majyepfo ya Ethiopia bashoboye gukura plastike zipima ibiro 50 mu nda y'inka mu gikorwa cyo kuyibaga cyamaze amasaha 3. Dr. Philawol Wapo wabwiye rero ishami rya BBC ko inka iriho kandi ifite ubuzima. Ubugubu yamaze kongera ko ati inka zishobora kumira plastike kubera kubura ubwatsi bwo kurisha cyangwa kubura inyungu ndetse n'imyunyungugu, kandi n'ukuntu abantu basigaye bajugunya ibintu bya plastike bakoresheje abiri rero kugenda biba ikibazo ku buzima bw'amatungo. Mu kwezi gushize Aried Kari nyiri iryo tungo cyangwa se nyiri iyo nka ngo nabwo yari yashyiriweho cyangwa se yashyiriyeho abo ba veterineri indi nka ye bari bayikuyemo plastike zipima ibiro 20 zari mu nda yayo. Ibi nabyo ngo byatumye abagirira icyizere abashyira indi nka ye. Abaturage bo mu bwoko bwa Borona bongo mu batuye mu karere ka Oroma muri Ethiopia ni aborozi batunzwe ahanini n'umusaruro ukomoka ku nka, bityo rero ari nako ako gace cyangwa ako karere batuyemo karumagaye cyane ngo kubera kugwamo imvura nkeya. Uyu ni wo musozo w'amakuru twe tubafitiye muri aya masaha. Ndabashimiye cyane, ngewe nitwa Rukundo Emmanuel. Reka tuze gusubira mu masaha ari imbere, ubwo ndaza kuba mbagezaho andi makuru arambuye mu masaha ari imbere. Imana ibarinde.